n'amezi atatu. Amezi atatu. Imyaka itatu. Bamaze imyaka itatu baziranye. Kandi nsubije inyuma amaso, Claudine ashize umwaka umwe batandukanye. Ubwo byumvikane se ko bishatse kuvuga ko uyu nguyu bakundanye nyine mbere ya Claudine. Bari baziranye. Bumva nimara imyaka itatu. Bakaba bafitanye umwana w'amezi atanu. N'uyu mwana yenda kungana n'uwa Claudine. Umva ndumva ibintu bitangiye gufata indi ntera. Umva bari kumbaza ibintu byinshi. Nta mwanzuro wabyo mfite. Kubera iki? Nawe pe. Umwanzuro wabyo nafata urumva ruhu. Indangamigo. Ukagira noneho ugize umukazana w'indangamigo ku muhanda. Kuko akenshi na kenshi abantu bari ku muhanda ni abantu babyaye babura ubufasha bajya kwihangira imirimo. Ntabwo byanezeza abaye ari nk'umwana wanjye pe. Ariko nanone ntabwo nahita nakira ibintu byose uko bije ngo nakire. Ntabanje kumenya amakuru ya nyayo. Sibyo ntabwo uko mwese reba nk'ubu duhuriye hano kuri kamera. Mpite nakira ngo kuko nibyo ntabanje kubaza Elise uko bimeze n'ibiki byose ngo nkurure amakuru. Ntabwo nakemera ko umuzukuru ko yaba amezi kose ko yagwa ku gasozi nk'uko ndi kurwana. Kuza mu mikuru ya myiza ntasubiye inyuma ntajya muhanda bita mu muhondo. Biragenda neza. Ntabwo habaho ubufatanye byibuza umwana akabanza agakura ku ishuka zajya nyuma byibuza bakagufasha. Okay. Mama Elisa, none se wenda urugero ugiye kuganira na Elisa ugasanga koko akakwemera yuko wenda impungenge ugize nuko Elisa atigeze akubwira yuko ibintu byabaye. Nta gisubizo mfite pe. Abaye abizi. Naba bizi. Iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me. Je t'aime trop. Nalingo mingwana. Manzina innocent. Nukuri ndabashimye. Mwahisemo neza nukuri murabibanye. Manzina innocent. Songa mbere turabashyigikiye. Nuko ubona kuri kamera muri kubona abantu babiri arimo Mama Elisa n'undi mukobwa cyangwa se umumama ndamwita umumama kuko ni umumama hano kandi ntagaromba kiri umukobwa yavuye mu cyiciro cy'abakobwa. Mama Elisa rero uyu ni we mugore wa Elisa umuhungu wawe. Wawe ndabuze uvuga ngo ntabwo ndamubona, sinzi niba koko utaramubonye, nimba waramubonye ukaba warabyirengagije, niba waramukwetse ku mafoto ukaba warabyirengagije, simbizi. Nibuka ari wowe ubimbwira umpaye makuru. Ni uyu nguyu rero ko none ndabona wamunzaniye live. Avuga amatsiko arashize mwibariza nk'umukazana wawe. Kuko ni umukazana, agomba kuba umukazana wawe. Nako ni umukazana ntagagomba. So namubaza ngo iki koko? Ese umubaze ngo uri umugore wa Elisa koko? Se mbabara umubwire. Ese umbigenze? Ko ngiye n'umwe. Ni ukuvuga ngo we no kugira ngo mbahuze, we yansabye arambwira ati mfasha uzampuze na mama wa Elisa. Elisa twapanze ko azanjyana akanyereka mama we, yamunyereka umuryango ntigeze awumunyereka, njyewe uzamfashe umpuze nawe ngire icyo mwibwirira. Kano kanya ntabwo ndi bumuvugire, nawe niyivugire. Icyo ushaka kumubwira kare nakimbwira. Icyo nshaka kukubwira nakina mfasha akajya nenda ndi umunyeshuri ubwo icyo nashaka kubwira nagira ngo mbahe umuzukuru wanjye. Amva ibyo biganiro ni ubwa mbere mbyumvishe by'uko Elisa yateye undi umuntu afite undi mugore. Ibyo ntabyo nzi kugeza isaha ndacyanabihakana. Katuvuga yuko noneho ubihakanye utari ubizi, kandi kandi noneho urabimenye. Uyu nguyu ari kuvuga ati Elisa yanteye inda. Kugira ngo ubigende neza mubwire sitori ukuntu byagenze n'igihe mumaranye muzanye na Elisa. Igihe maranye na Elisa amezi atatu, kuko twamenye niga mu wa mbere sekondere
yaje kunyerinda nikana gatatu na mezi tatatu amezi tatatu myaka tatatu bamaze imyaka tatatu bazenye kandi nsubije inyuma maso Claudina ashize umwaka umwe watandukanye ubwo byumvikane se ko bishatse kuvuga ko uyu nguyu bakundanye nyine mbere ya Claudine bari baziranye umva n'imari imyaka 3 bakaba bafitanye umwana w'amezi 5 n'undi mwana yenda kungana n'uwa Claudine umva ndumva ibintu bitangiye gufata indi ntera umbore kumbaza ibintu byinshi nta mwanzuro wabyo mfite kubera iki nawe pe umwanzuro wabyo nafata urumva ruwuhe nuwo mite nakira ngo yego ngo mukazana wange ngo umwuzukuru ngo ingo ngahozana ubwo mite byakira kubera bivuze ngo ntago byemeye simbyemeye ntago byemeye kubera iki tabye n'ese umva burumbwi umuntu uzacariye ngo darerisa ngo uyu mukazana wawe ngo uyu n'umwuzukuru ngo uyu n'umwuzukuru ngo imwe byose nzagiye ndi nakira nemere kamere wa mu waramugiraga inama izo ubwo nyine niba ari inama izo nama ari sa tuganangira nyibwe ati mama niba ngiyaga inama gusa narahindutse nimba yahindutse yanga rero abo yateye inda ntumbaze afite kimwe n'iki isa atagufasha ariko amwanya kubwo yaragufashije yaragufashije ariko ubu ngubwo yarabiparitse ubufasha nese kuki wahisemo kwituza kuri kamera ubwo wakirika mbivuge n'ubundi byararangiye none se ko nta bushobozi ufite bwo kumwitaho umuryango naho ari hose nawe abibone by'umwihariko wahuye na mama we hari ahantu se wari wabonye byibuza wenda ashobora kuba ari kumwe na Claudine cyangwa se wewe nuko wabonye n'ubundi kugufasha atakiri kugufasha kuko nawe atari kugufasha nanjye nkanjye mbese ntekereza kuko wenda kuko iki washaka guhana mama Elisa yagira ngo mubwire ko mufite umwuzukuru kandi ngomba kumuhereza nanjye gukomeza amashuri yanjye nanese niki cyatumaga Elisa atakujyana ngo akwere ku muryango byose ukurumva abanyamanyaka aho babonera ukurumva yari afite utuntu tw'amanyanga urumva ko na mama wiwe atazi ko yari afite ibyo mukore Amerisa nawe umubyeyi kandi ababyeyi ngenzi ko bahorana impuhwe ngenzi ko baki n'ubundi ibyo abana babo baba bakoze aba ari ingaruka zigaruka ku babyeyi cyane ndabyemera ni ukuvuga ngo uyu ndabishyira nk'urugero wenda abaye nk'uwawe ese kuko we wanezewe yuko ubaye ntacyo ufite wamufasha wanezewe yuko yajya ku gasozi kamera nka babandi baba badafite amikoro gusanga ukabona bicaye ku muhanda ari gusaba ibyo cyangwa se babaye indangamirwa ukagira noneho bagize umugize umukazana w'indangamirwa ku muhanda kuko akenshi na kenshi abantu bari ku muhanda ni abantu babyaye babura ubufasha bajya kwihangira imirimo ntabwo byanezeza abaye ari nk'umwana wanjye pe ariko nanone ntabwo nahita nakira ibintu byose uko bije ngo nakire ntabanje kumenya amakuru ya nyayo sibyo ntabwo uko mwese reba nk'ubu duhuriye hano kuri kamera mpite nakira ngo kuko nibyo ntabanje kubaza Elisa uko bimeze n'ibiki byose nkurura amakuru ntabwo nakemera ko umwuzukuru ko yaba ameze kose ko yagwa ku gasozi nk'uko ndi kurwana kwa Claudine ntabwo nabyemera n'undi rwose naba ari uwanjye nabyo nta kibazo pe ariko kugeza isaha amakuru ni ubunyamenye ntabwo nakwakira ngo mpite mvuga ngo amena ngo yengo ibi kimwe n'iki ntabwo icyo cyo nakemera none pe ntabwo nakemera ntabwo wakemera ntabwo nkemeye ntabwo nakemera rwose pe none se ndi kwibaza ntabwo mbizi neza nimba kuko uwari usanzwe utabizi cyangwa se we ariko nakatufate ko utari usanzwe ubizi n'ubundi urakeka kubera iki esa nk'umuhungu wawe wizeraga wakoraga ikintu cyose akugishije inama atakubwiye ngo nyamara mama nateye inda kubera iki atabikubwiye kubera reka maze nkubwire kubera buri muntu wese yifitiye iwe mutima
nubwo yaba ari umwana wawe waramubyaye hari ibyo abayibitsemo mu mutima we nawe ufite ibyawe ntago mwaganira ibintu byose akantu kamwe kukandi hari ibyo aguhisha sibyo nawe hari ibyo udashobora kumubwira by'ubuzima bwawe bwite ntago wabimubwira uko bingana kose sibyo ubwo ntegereje ko arise tuzaganira akambwiza ukuri uko ariko uko amakuru y'ubunyamenye hano kuri kamera ntago ibyo narimbize simbyemeye ariko wenda igihe nzumva wenda ari ngombwa ubwo nzabyemera maze kumenya amakuru ya nyayo ariko ubundi ubu mbimenye ubu hano nona ntabwo mwandenganya pe iyi ariko simbyemeye ubu ngubu ngiye kuva kuri kamera ntabyemeye ese wowe ku ruhande rwawe weho ni ikihe cyifuzo ufite ku muryango wa Elisa kuko kano kanya wenda nawe uramutunguye kandi wenda dushima ko n'umwana utamuzanye kugira ngo uhite umusiga hano kano kanya iyo uza kuba wanamuzanye ugumbye uba wamushyize hano wanagurutse wagiye ariko tugushimira cyane kuba waje wenyine kugira ngo wumve n'ibitekerezo by'uyunguye weho icyifuzo cyawe ni ikihe ku muryango wa Elisa icyifuzo ndacyaka ni uko ngiye kuba Elisa umwana akamwitaho nanjye simutererana kuko atacyoza kose nzamufasha ariko nanjye ndashaka gukomeza kwiga ushaka gukomeza kwiga si none se habayeho wenda ubufasha wenda igihe cyose umuntu nubwo yaba n'uyu mukecuru ubona mama Elisa yasubira no ku ishuri bigashoboka habayeho kuvuga ngo wenda wumva umwana cyari mutoya cyafite amezi atanu uramutse ugiye ku ishuri n'ubundi ntabwo umwana yabaho neza nta handi ushobora gusanga arwaye bwacyo ariko uramutse mugize ubufatanye wenda sinzi nimba wenda mama Elisa azabyemera cyangwa se abyemera uramutse mugize ubufatanye mwazagera ku kintu gikomeye ugasanga wenda umwana akuze mu mikurire myiza ntasubiye inyuma ntajye muhanda bita mu muhondo biragenda neza ntabwo habaho ubufatanye byibuza umwana akabanza agakura ku ishuri akazajya nyuma byibuza bakagufasha nyine ukuru mfite byose biraterwa n'ubwumvikane urumva nabyemera okay mama Elisa none se wenda ubugihe ugiye kuganira waganira na Elisa ugasanga koko akakwemera yuko wenda impungenge ugize nuko Elisa atigeze akubwira yuko ibintu byabaye kano kanya uganiriye na Elisa akakubwira yuko ibintu byabayeho kuko umwana amwemera n'umugore we weho ni ikihe kintu wakora icyo gukora ntabwo umuntu yigira inama wenyine n'abakunzi badukurikiranye bazatugira inama ariko ubu none ahangaha nta gisubizo mfite pe abaye abizi ahubwo ko abizi naba abizi ubwo bizaba bimenyekanye ingamba nzazifata mu nyuma naba atabizi nabwo ubwo nabyo bizamenyekana ariko abaye abizi abashyize hamwe ntakiyabananira twareba uko twabigenza imyanzuro twazayifata mu kiganiro gitaha none se ni kwibaza ndagera ko uyunguye ejo bundi umwana wa Korudina yarabuze baravuga bati uyu mugore mushyashya waje niwe ushobora kuba yihishe inyuma yo kuba umwana baramwibye umwana atagihari umwana Korudina uramuzi cyangwa se Korudina we uramuzi Korudina we ndamuzi ariko ntabwo muzi isura nzi ko Elisa twabiganira arabibwira ntabwo muzi usibye kumubona ku mafoto umubona ku mafoto gusa ibyo bavuga ko umwana ashobora kuba ari we umutwaye ibyo byifashe bitetse ndatwara umuntu nasi ubwo rero aba bashyizeho icyashe uyu mwana nako uyu mubyeyi kuko nta mwana ubyara undi bakimukureho kuko ntabwo ntabihuriye kuko urumva ntabazi n'umuryango we Elisa ntawuzi urumva rero icyaha ntabwo kimufata si byose ntabwo ngewe numiwe pe numiwe nubwo umuntu ari guseka numijwe n'iki ntabwo byoroshye kubera iki ni urugamba rukomeye urabona bizarangira gute urumva birivanze nyine biri kugenda byivanga ariyo amasigamana ariko hamwe n'imana bizemera nta kibazo kitagira iherezo rero dushime imana ko twungutse undi muntu mu muryango nubwo turabimenya neza ahubwo reka mubasigaye mubiganiraho
komana nimba rukubera uri impande ya nyakobukwe inja vuga urumva mukazara nyine aba naga kwoka nyabuto yetse afutse no ibindi bintu so nirihe jambo abvira kana kanya nka Kodi nicyo namubwira njyewe aho bigeze gushaka kubashaka no gukunda ubashaka n'uburenganzira ariko icyo nshaka cyo nimba gushaka kubashaka no gukunda ubashaka n'uburenganzira bwe hari uburenganzira bwe bugarukira bugarukira ku maraso niba afite amaraso isano y'amaraso ni ikintu gikomeye gufata umwana ngaramwambukije mu mahanga umuryango utabisinyiye ibyo ntabwo bizanakunda nubwo adahari ariko azaboneka byanga byakunda ntabwo yapfuye ariko nanaboneka ibintu byo gupanga kugenda hanze ajyanye umwana byo cyo akibagirwa cyo ntagihari naho gukora ubukwe nimba bishoboye nabukore ariko ugomba gukorwa ruko umwana yabonetse kuko nawe ntabwo yajya gukora ubukwe azi ko umwana we adahari icyo cyo ntabwo cyashoboka ariko gukora ubukwe bwo narabimwemereye nabukore ashaka uwo ashaka akunda uwo ashaka ngaye nguwo ntacyo reka tugushimiye kuba witabiriye ubutumire ngo ntabwo uzajya kumbaza ngo umugore ngo ntarabona ngo niwuhe ndamukweretse ubuhare busigaye n'umuryango wanyu mwebwe mugene mubyiteho wowe na Elisa wawe ni mwebwe mugomba kubyitaho urakoze cyane reka tubashimire ni kuri Manzi na Nisante mukomeze mukore subscribe ciao ciao.